Ngo gafate neza, kari guhumura neza. Dore 70 nakubwiye. Ati mwitonde, umwana arasambanya ku bana b'abandi, mwitondere mupucu mumbeba aragahoza single by call, wumvishe sego arananutse. Ugira akazi keza. Urakoze mugore mubi, ndayishimye. Ah, yo bro. Ndakuzi se? Aya turaziranye. Nawe ejo bundi. Ngahore n'amakingi kabwira bwira. Umushenzi wallahi. Nose urugendo. Ngiye kwiba abantu mbabinzira. Oya kaze usiku. Kaze kaze nindi kabwira bwira. Ya gahunda kutambutse. Ye gahunda sikiro cyacu. Nibuka mwa twahuye ejo bundi. Ibuka neza aho twahuriye hariya ruguru. Ona njye nawe njye. Ifunga umutwe nawe. N'umugore wawe. Eh. Njye nawe n'umugore wawe. Njye nawe twarahuye. Kuba ryari? Ejo bundi cyagiye urukundi ahantu. Igihe kinini. Eh, igihe kinini. Eh, cyagiye wambwiye ahantu hari inzu. Eh. Urakata gutya. Eh, Ukubona rero umanuka. Kwabona. Nyire kwa mutwe. Kwa mutwe ndabona. Ndabona kwa mutwe. Eh, Abona gatoya hepfo ya uko kwa turakwibuka. Kwa turabona gacuza inzago. Eh, ndabona kwa gakoya. Haya niyo njya nywera rero. Eh, kigiye kumwe ku cyatsi. Ati nta cyo ngicyo. Komisiyo. Ubu nakubwiye ntibicamo nubwo nza. No gucyo tuvugana ngiye kwiba mu Bushinwa, no kwangira ngiye kwiba. Ngiye kwiba. Aya business yagiye mfite mu Bushinwa no mu Thailand, kumwe ko nanga continue. Eh. Za telefone rero gutyo yo kwihuta. Nta bimwe wowe tuzakomeza. Bwira bwira. Bwira. Sawa. Segonda inara ko yamutipanga. Akangu tuvugane eh. Wiki. None umusuzi none. Gasura inyoni nyamunyuka bwera bwera. Igisaze ni so ujukurije so wanyuka hambirwa ka. Wowe. Urashaka kubitwa? Udashoboye no kwigurira isogisi ryawe, wambaye isogisi rimwe. Igisorosoro wagira ngo ni. Ndiro niviriye mu kazi kawe ko mu muryango. Utashe kare. Landlord, Uyu munsi ntabwo nibye ntabwo ntabwo mbona ningira. bro, bro, bwira landlord. Wana. Kituma itekerete byatera tereza gutereza igitera wagitumba. Ndiro dira ari umutwe mu bandi. Najya kureba mu mbeba wanjye. Yo bro, kunsize. Umwemere ko injya muno. Kunsize, landlord, reka byose byoreye kabisa. Ahubwo ngiye muri iyi minsi nshaka inzu nyine tu. Ariko muno muri iyi minsi wangiye mu by'indaya yitwa Kabebe. Ese ni nyoko kumanyo. Injira ajya kukwereka ibi. Mama, Abayiki. Nta muntu umva, ni umutipe w'inzobe wambaye imyenda y'umutuku n'igipantaro gicaguritse, ufite n'agakapu k'umutuku. Manuka mu bunyinjira iburyo ku gipangu cy'icyatsi. Eh, sawa man, urakoze. Urakoze nawe. Eh.